naje kumenya ubwenge sanga ngendera ku kibando ubwo baje kumbwira ko namugaye mfite imyaka itatu ubwo muri icyo gihe nyuma yo kumugara n'ababyeyi banjye baje gutandukana no kuvuga ngo narerewe kwa sogokuru ubyara papa na barumuna banjye bandi ubwo ngubwo nabaye muri ubwo buzima nyuma n'igihe cyo kujya kwiga kigeze gye ntago nabashije kujya kwiga kubera ko ntago bumvaga ko umwana ufite ubumuga yajya ku ishuri Shuti bakunzi bahimbura TV twongeye kubasuhuza uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa cyangwa se n'umushyitsi tugiye kuganira afite ubuhamya agiye kudusangiza ntabwo nshidikanya ko bushobora kuza kudufasha turi benshi reka mbere ya byose ariko reka dushyira Imana imbere tumuha umwanya atangira dusengera noneho nyuma yaho turaza twinjira mu kiganiro cyacu turagushima mana nziza turagushima mungeri w'ubugingo turagushima nyaguhora ku ngoma mubyeyi wacu akanya nkaka turi imbere yawe mana tubanje kukwiragiza kugira ngo data ibyo tubugiye kuvugira aha byose bibe ibizamura izina ryawe n'ibiguhesha icyubahiro nyaguhora ku ngoma turakwinginze ngo ibitaguhesheje icyubahiro bikindwe mu izina rya Yesu data mwiza kuba turiho ntabwo ari ku mbaraga zacu si nuko turi beza ahubwo ni imbabazi n'imbaraga zawe data izina ryawe nirihabwe icyubahiro data mwiza tuvuze bike nk'abana b'abantu ariko nk'Imana uzi byinshi tugusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen reka rero dutangire Mary noneho twinjira mu kiganiro Mary umuntu ashatse kukumenya neza wamwibwira gute jyewe nitwa Mutesi Mary ndo mu mama w'abana babiri ntuye mu Gatenga mu murenge wa Kicukiro kagari ka Kicukiro akagari ka Gatenga mu murenge wa Gatenga jyewe nagize ubumuga ndi umwana mutoya mfite imyaka itatu ariko nyine nari navutse neza ngenda nk'abandi ariko naje kumenya ubwenge sanga ngendera ku kibando ubwo baje kumbwira ko namugaye mfite imyaka itatu ubwo muri icyo gihe nyuma yo kumugara n'ababyeyi banjye baje gutandukana ni ukuvuga ngo narerewe kwa sogokuru ubyara papa na barumuna banjye bandi ubwo ngubwo nabaye muri ubwo buzima nyuma n'igihe cyo kujya kwiga kigeze gye ntago nabashije kujya kwiga kubera ko ntago bumvaga ko umwana ufite ubumuga yajya ku ishuri twabaga Tanzania aho ngaho twari turi hari hitwa Gatanga njyewe bavuga ko navukiye Mwanza papa yari injiniya niho yakoraga niho twavukiye ariko kwa sogokuru bari ahantu Kagera mu kwa Kagera niho babagabo noneho aho Tanga niho nari naragiye kwiga niho anko yabaga n'uwo musaza wanjye ariko kubera nagize amahirwe nkaba narakuriye muri famiye yari ifite abantu bize ba anko baje kurwana ishyaka nyine njya ku ishuri ndatangira primaire ngeze mu wa kane primaire naje kujya ku ishuri imvura yaguye ngo nyine sinzi ukuntu ikibando cyanyerenda ndagwa sogokuru ati ni nkumure ibyo navuze n'ubundi iryo shuri ntacyo rizakumarira vayo wicare wamaze gusoma no kumenya gusoma no kwandika niba ari leta uzajya wandikira abaso wanyu nta kindi n'ubundi wigaga ngo uzagereho icyo gihe ndababara cyane nicaye mu rugo hafi wenda nk'ukwezi cyangwa ibyumweru bingahe gutyo nibwo nahise ngira igitekerezo cyo kwandikira ba anko nyine kuko batabaga mu rugo nyine nabo bari ahandi mu kazi kabo mbabwira ko babu yambijije kwiga nibwo bongeye baramubwira ati waretse umwana akiga ko amaguru ye ari wazaye umutwe wi ari yo mutwe wiwe uramubuza kwiga kugira ngo azabeho ati ubwo nibwo banditse nsubira ku ishuri ndiga ndarangiza primary niga secondaire nayo ndayirangiza ariko kwiga university ngiye gutangira nabyo ntibyashoboka nyine
kubera ubushobozi ubwo amashuri nyine abahagarariye aho ngaho ariko ubwo ngubwo hagati aho ngaho wenda icyo naba simbutse kindi musaza wanjye mukuru yari arangije kwiga afite akazi ndibuka ko no mu mwaka wa nyuma secondaire shobora kuba ari we wanishyuye menerivale noneho bamuzamuye akazi mu ntera ubwo bahise bamugirira n'abahita agira urwaye bwo mu mutwe nuko ubwo rero urumva ko ubuzima bwahise bukomeza gukomera nyine ubwo musaza wanjye bakomeje kumuvuza ahantu hose hashoboka ariko ikintu cyaje gutangaza nuko nyine ibintu byose iyo wiringiye Imana byose birashoboka Imana iyo yavuze ngo baho ubaho nubwo wahura n'ibigeragezo bingana gute ariko nta kijya kirenga ku mugambi w'Imana katwongere noneho dukomeze mu buhamya bwawe uko waje no kubyara aba bana babiri watubwiye ufite ubwo ngubwo maze kugira bamaze kwanga ko nkomeza kwiga universite narakomeje nicara aho ngaho mu rugo nakubwiye nyine ko twabanagana encore ubuzima mbona rukomeje gukomera ubwo ngubwo nza kugira gutangira kugira chance mbona akazi muri Murindi Japan One Lab ngiye gukora kuri reception ubwo birangije nakoze ubwo ngubwo ngiye gukora aho ngaho ubwo numva nahise mva kwa anko njya kwikodeshereza mpana n'umukozi noneho ubwo ngubwo wa murumuna wanjye nkubwira nyine avuye mu Buhinde nawe yagiye aba kwa anko nyuma y'igihe gito nyine nawe ahita aza nyine turabana aho ngaho abaga mu nzu y'icyumba kimwe na salon noneho ubwo maze nk'umwaka umwe kwarasa nabwo babagabanyije abakozi kugabanya abakozi nanjye ubwo nari ndimo ubwo ngubwo ariko nyine buri gihe cyose Imana iyikoze ikintu bifite n'inzira yindi igiye gucisha iyo umuryango umwe ufunze ikingura uwundi ubwo ngubwo ubwo nari maze kugira u Rwanda avuga se ko bampagaritse akazi ko ntazasubira kwa anko inzu y'abandi nzayishyura iki bigeze aho ngaho wa murumuna wanjye nawe abaje aho ngaho aje aho ngaho we yari afite akazi noneho ubwo kiba kirakemutse burundu ubwo turabana gutyo bigeze aho ngaho naho no mu kibuga tutatuhimuka tugiremera hari hafi ya stade twahise tubona inzu y'ibyumba bitatu na salo tujya kubanamo nyine n'uwo murumuna wanjye n'umukozi yangije ubwo hashize igihe mpita nongera mbona akazi ikikondo ku abaganga ba CHUK bishyize hamwe bashyiraho bya zansimburangingo zafite ubumuga n'imbago n'ibiki n'ibyo ngibyo ndangije njya muri iyo ntuza muri iyo workshop yabo njya kubicuruza ubwo twiberaho muri ubwo buzima nyine gutyo ariko noneho ubwo murumuna wanjye yari afite fiance bari barakundanye nyine mu Buhinde nuko ariko noneho kubera complex nari mfite kuva nkiri umwana navuga ngo ngiye ngo ntabwo nzashaka nta muhungu wankunda ntabwo byakunda ndavuga ngo ariko ningira Imana nkiga nkarangiza ngiye nzibyarira umwana wanjye murere gusa ubwo sasa bivuga ngo nuwazaga ari serious gi sinabyemeraga numvaga ko rugushaka kungerageza uvuge si ubu nguye yantwara ngo njye kumumarira ikintu kinini iyo ndu mwibyo ngibyo noneho nyuma yaho ubu ngubwo papa uwo umwana nyine tuza guhura nyine tuza gukundana nyine n'uwo mugabo twabyaranye arangije ambwiye ibyo kubana ndavuga ngo nawe arari kungerageza umusore mwiza gutya muzima uri kugenda n'amaguru yiwe yakunda umukobwa nkanjye n'abakobwa bari ahangaha hanze bazima ari kumbeza ndabyanga ndakomeza ndamunanisa nawe arakomeza ari insisting birangije ndamubwira sasa ntituje gupfa hari aha akabari kitwaga banana hari i Remera niho twahuriye ndamubwira noneho ntituze guhurira banana uyu munsi ngo y'igisubizo cya nyuma mvuye ku kazi ati sawa turahahurira arangije ati ngaho mpe igisubizo
nangije ndamubwanga ngo ubwize ukuri ntabwo ndi kukwanga kubera uri umuhungu mubi nta nubwo ndi kukwanga kubera ko hari ikindi kintu wenda nirengeje cyo kuvuga ngo ndabengana umwuko gusa ndibaza ko abandi ko bashaka abagore kugira ngo bagabanye ibibazo wowe ukaba ugishaka kwiyongerera ibibazo ati se gute none se hanze hari abakobwa bazima bagenda neza bafite ubushobozi nkanjye urantwara ngo mubere umugore nkumarire iki hanjye aranababara cyane icyo gihe hanjye arambwira ngo ukoze icyaha ngo usabe n'Imana imbabazi ngo ubuse ngo jyewe ngo dusohokanye igihe kingana iki ni cyinshi nagusanze wicetse ku buryo ntazi ko ufite ubumuga ni hoya none se abo bose ntago nababonaga ati rero njye nagukunze ukuri kandi ntago hubaka amaguru hubaka ibitekerezo ubumuga bubi n'ubwo muntu ntago umugaye mu mutwe ati kandi nabo bakobwa beza uri kuvuga ati nta mukobwa nk'izukuruta ndi kwa yambwiye ngirane sawa noneho niba ari ibyo asi ibyo ngibyo byari by'abasaza ba kera bavuga ngo arajya guhinga arajya gukukira inka ati twebwe ibyo ntago bigihari muri generation yacu ahubwo sawa ubwo ngubwo nyine byarangiye muri iyo minsi nyine byarangiye ntwaye inda yiwe ubwo burani cyo ndavuga ariko none nihagaraho ndavuga ariko nundi nabuze ko nzabyara umwana umwe nta kibazo naramuka ari serious ni byiza nawe utaba serious nta kibazo umwana nashakaga ndabamubonye mbimubwiye nawe abyakira neza arambwira ati nta kibazo ati none se ubwo urumva icyari ikibazo kirimo hanjije arambwira ati ahubwo we panga tuzajye mu rugo ujye kumpresenta bitararabura ubushobozi bukeya mfite tuzakora ibyo dushoboye ndavugana Imana ishimwe nuko ndangije ngeze mu rugo mbibwira aba sister wanjye nyine mutoya tubana yarasanzwe umunsi we yarasanzwe amubona yazaga mu rugo kudusura ariko sinamubwira ko mfite inda nuko arangije mbimubwiye arishima arangije arambwira ati sha ati niba hari ikintu kinshimishije n'icyo ngicyo ati buriya nubwo nicecekeraga ariko nibaza ukuntu ngiye gushaka mbere yawe nkibaza n'ukuntu uzasigara wenyine nabyo nkumva birancanze ati kandi nkumva tutazajyana nanone ngo tujye kubana aho ngiye gushaka ati ariko nari namaze kudisayidinga ko nta kibazo uzasigarana na hano na Paul na hano nkajya mbafasha n'ubundi bisanzwe ati none Imana ishimwe ko nawe ugiye kugenda nka none se ubu ndahera he mbibwira abangu ati si ibintu byiza nk'ibyo watinya no kubibuka atahubwo genda bikuvugira mbere niba utabizi sawa abibwira anko abibwiye anko ngo anko araseka gusa ndangije jyewe ngiye kumureba aseka nyine ari kubona ari nk'ibintu byo kusa nk'aho aninura mbese ngo rero naje kutubwira ko ufite fiance ngo yego arambwira ngo akora iki ndamubwira ari umusirikare ariko ubu yarademobirije ni umushoferi arangije aravuga ati nguriye igicucu iryo jambo n'ubu ntabwo njye nkibagirwa nguriye igicucu ngo umuntu amugara amaguru ngo akamugara no mu mutwe ngo ubwo se we nguri umukobwa bwoko ki ngo ku buryo ngo yagukunda ngo ujye birangije abigejeje no kuri ba shangazi nawe ati ushanguriye igicucu ngo wowe ngo njye ngo ubuse ngo yagutwara ngo mujye kumumarira iki ngo n'abazima byarabananiye ngo hansi kw'abazima ubwo se ngo wowe ngo watwara inda y'amezi icyenda ukabyara ngo byagenda gute abyihorera ndicecekera ngo wowe ngo jya kwiga ngo igitabo ngo kizaba aricyo kiba umugabo wawe gicece cyananga no kubabwira ko nanatwite oredi ndangije ndababara ndagenda mpita numva nanone nsubiye inyuma ndavuga kumbe burya sifayi ntabwo ugenda uwo muntu kumbe ndangije ndavuga ariko ikibazo bariya bavuze nk'abana b'abantu ariko Imana yo isuku izabigenza
ndangije umugabo nyine yitwa Maurice nanga kumubwira ko mu rugo bamupinze gutyo kuko bari batagiye kuvuga ngo nawe nimbwa ngo ubwo rwashaka ngo aho barangirize ibibazo bye gusa ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo mbimubwiye byahita bimuca intege nangije ndamubwira ni sasa mu rugo babyanze nti barashaka ngo konjye kwiga ati none wewe wafashe decision yihe simbizi nyine nanje kubanza kukubwira nuko arangije aravuga ati ngiye sasa noneho nsigaranye inzira ebyiri urahitamo yarabanje aravuga ati noneho basi ngende njye kubibwirira uko bimeze ndavuga nti hoya ko numvaga ko ashobora kubagira imbere bakamutuka cyangwa se bikagenda nabi ndavuga nti hoya byihorere ati rero ndumva nta kindi kintu nagufasha inzira zisigaye ari ebyiri emera ujye kwiga nibabona indi maze kuba nkuru nyine uzarivamo uze tubane cyangwa se tugende tubane nitumara kubyara tuzajye kwirega nk'abandi bisanzwe bazabona ko nyine byarangiye ndavugaga naho ubwura ko niko nashakaga ku mutima yego nibyo ngibyo duhita tugenda tujya kwibanira nyine gutyo murumuna wanjye arambwira atumva nta kibazo wowe ntubabare ntunacike n'intege wowe genda ubuzima bwose muzabamo njye nzagufasha nzabafasha pfa kuba ko witwa nawe ufite urugo ndavuga ni sawa turagenda turabana ngeze aho ngaho kazi karananira nyine ndi maze kuba nkuru kubera ko kugenda ntago nari nkibishoboye mba ndicaye warakomeza arakora bigeze aho ngaho nawe biranga akazi karaka akavamo ahita yicara tuba abashomeri twese ubwo murumuna wanjye niwe watwishyuriraga inzu ku stage ya nyuma indi maze nko kugira amezi arindwi arambwira ati rero iyi nzu turimo irahenze kandi bambwiye Nyamirambo ko hari inzu zihendutse reka tuba ariho twimucyagiye gushaka inzu ihendutse tureke kuzajya tugora Christina Christina ni uwo murumuna wanjye ndamuganisha kabisa ibonetse byaba byiza kurushaho ubwo ngubwo nkabona nifite ibihumbi 40 uwo murumuna wanjye yari yampaye ngo tujye kwishyura inzu nangije avuga niba ari ibyo reka tureke kubyishyura ibi ngibi aragenda ajya Nyamirambo ashaka inzu ngo abone inzu y'ibyumba 2 na salo bamuca 20 na manzi kigiye byari 20 nuko arangije agarutse gufata amafaranga mu rugo asanga rede bamupandishije bamaze kuyishyura avuga ati nta kejo nzajya gushakisha iyindi noneho n'amafaranga nyajyanye na telefone yari afite ubwo yari afite n'iyaya twe na telefone yanjye aragenda ndabyibuka uwo munsi yarazindutse agenda nanjye nzinduka njya Kimironko Centre de Sante kwipimisha inda ndagaruka mvuye kwa muganga ngeze mu rugo ndategereza umuntu wapi saa moya wapi saa mbiri saa tatu zigera nijoro ntaramubona mpamagara umuhungu w'inshuti yiwe bakundaga kugendana witwa Karaveri twari duturanye ndamubwira nta makuru ya Maurice ko kugeza n'ubu ataraza ati ntabwo arataha ati wapi ati reka nanjye mbaze Idirisa twumve arangije arambwira ati yewe ati mbajije Idirisa arambwira ngo nayo batandukanye karengo arazi ko yatashye arangije ndamubura ubwo birangira gutyo ntiyongera kugaruka mu rugo amafaranga arayatwara telefone arayitwara ndategereza ukwezi kwa mbere kurarangira kwa kabiri kurarangira ubwo Christina nabyo wapi nari mfite n'amezi yari n'amezi arindwi yari maze kugira amezi arindwi ntegereje amezi abiri uramubuze ndamubura wari wagiye kwa muganga nari nagiye kwa muganga kwipimisha ngarutse ndamutegereza ndamubura haciyeho ukwezi kumwe nyine urabona ko n'undi twari tugezemo amezi nk'abiri uko namutegerejemo uko ari kwa gatatu nyir'inzu rero turabizi kwa mpizo yanjye asigaye ubuzima buranshanze nibutse ukuntu mu rugo bambwiye ndavuga noneho ndajya hehe na Christina ntinya kubimubwira ntangije ndavuga mana yanjye noneho ibi ni ibiki koko ajya nirirwa ndira nkavuga mana se kubera iki ngewe ari uko bimbayeho gutya nuko akaba igihe ngo uririndazi rimwe tukarigabana ndi umuntu utwite mbese
ubuzima burakaze noneho batangiye kunyirukana mu nzu nibwo nahamagaye wa Karaveri ndamubwiye rero byakaze noneho bari no kunyirukana mu nzu Karaveri harya ninde yari umushuti w'uwo mugabo wanjye yego arangije arambwiye ati noneho reka nze nje kubwira mama Zawadi numve mama Zawadi yari umugore we nawe yari umumama wifashije afite amazu yiwe kodesha niyabamo yari afite sister uri muri Amerika mbese yari umuntu wishoboye sorry arangije arangije mama Zawadi aramubwiye atumva genda mutese umuzane hano ntabwo naherukira ntabwo nayamukira umugore wa Maurice twabanye neza nubwo atubereye umwana mubi gutyo akugenda umugore w'umuzane hano ukaravere nibwo yesa njyana iweho ngaho ibintu byanjye bimwe na bimwe nyine byo bari batarafatira yesa bijyanayo nagenda mbayo noneho wa sister wanjye arashaka nawe arambura arahangayika kuri telefone telefone yarayibuze uko yari yarayitwaye arambura ageze hahandi twabaga kwaje kundeba kandi ubwo nawe rege yarafite inda nkuru twasasa twabaye nk'ababyarira rimwe abana bacu bararutana amezane nuko ahageze baramubwira ngo barimutse ngo ntabwo tuzi aho bimukiye ariko bakaba azi ngo nimukanye n'umugabo nuko hakaba hari undi mumama nanone wari utuzi azi n'uwo Karaveri arangije aramubwira ati rero Maurice ni inshuti na Karaveri reka tujye kubaza Karaveri aratubwira aho bimukiye ibyo byose arahazi kumva atazi uko ariho nagiye baraza bageze agitunguka nyimukubita amaso ndarira gusa aho kubera kubura n'icyo mvuga ndamutekereza uko byagenze arangije arambwira ati se kubera iki se utambwiye habuze nyine nanjye byaranshanze numvise mbuze icyo kuvuga natekereje ukuntu banko bambwiye none nawe akaba bigenje gutyo numva nyine ngize n'icyo mbuze cyo kuvuga nuko arangije aravuga ati se mana yanjye none se tubigenze gute ubu ngubu se ndakujyana iwanjye turabigenza gute ariko ubwo ngubwo tugeze mu Rwanda twaje kumenya mama aho ari areka ari Kayonza ari Kayonza nuko arangije aravuga ati noneho reka nze mpamagare mama musabe akumfashe uwo sister wanjye yabaye nk'aho ariwe wabaye mukuru kubera ati reka mpamagare mama akumfashe ge nzajye ngufashiriza hariya ngana kibazo nuko arangije aramuhamagara aramubwira ati wambabariye mera akaza aho ngaho nkajya mbafashiriza aho ngaho mama ati nta kibazo naze ndangije ndagenda nyine uwo mama Zawadi abanza no kubyanga aravuga ati se muramujyana mu cyaro ameze gutya mutazi ngo azabyara gute indi mufasha ari nijoro byagenda gute ati ko hano byibura umuntu yahamagara taxi voiture ati wamuretse akabanza akabyara basi ukazamujyanayo n'uruhinja ati jyewe ko meri nta kintu ntwaye mama Stacy nawe arabyanga mama Stacy ni uwo murumuna wanjye nawe arabyanga ati byagaragara nabi arambwira nyine ati meri ati wari umubare ibyo koko mba bitagaragara nabi wasa nk'aho utafite abantu ugiye kundagarira mu mihana gutyo ndavuga nta kibazo nyine reka ngende Kayonza ndagenda ngezeyo mbayo manza naramaze ukwezi kumwe gusa nkahita mbyara ubwo hari 2026 nk'uko mama Zawadi yabivuze koko indi mfashe buri kintu kingeza kwa muganga ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo nagiye n'igare gare kugira ngo ringeza ku muhanda ngejeje ku muhanda nibwo nuriye imodoka taxi isanzwe iyi ngiyi twegerana nuko aragenda tugeze igahini bashaka no kudusiga mu nzira mama aratakamba ati umwana umeze gutya koko kandi atagenda murabona ndi bugenze gutya mwamba bariye mukamugereza kwa muganga umushoferi ati saba uburenganzira abagenzi
abagenzi bose bahita basukuriza icyarimwe ati shofe witwitwaza nta soni umwana umeze gutyo urikunda urumva twakwanga ko umugeza kwa muganga kwangiza kwa muganga tugeze kwa muganga bategereza ko mbyara neza birabura nyine ariko n'undi nari navuye inahanga aho babimbwiye ngo ko mfite muri base yatoya ariko byo nta nubwo ari ikibazo cy'ubumuga kuko n'abarumuna banjye bose bagenda neza babyaye babazwe nuko nyine ubwo baza kumbaga ndabyara nyine umwana wanjye w'umukobwa wa Kevin ufite imyaka 14 ubu ngubu nuko mbaye aho ngaho Kayonza mu buzima butari bwiza ubwo ngubwo nanabyaye n'umwana nta n'ikintu afite cyo kumufatiramo ubwo murumuna wanjye niwe waje kohereza nyuma imyenda n'ibigoma n'iki nuko ariko nyine ubuzima burakomeza turagenda mba nyine aho Kayonza kwa mama hashize igihe nubwo naje kumva papa w'umwana ahamagaye arambaza ngo numvise ngo harabyaye mvuga ngo yego umwana ameze ate ntameze neza ngo se arasa nande nisimbizi ntabwo namenye umwana w'uruhinja uwo baba basa nuko birarangira none ndamubura ndicecekera umwana agiye kuzuza imyaka ibiri nibwo yampamagaye arambwira ati ndashaka kuza kukureba noneho nkareba n'umwana ntangije ndavuga nti rero noneho reka tumutegurire na anniversaire uzaze kuri anniversaire yiwe nuko arangije ariko rero nubwo nandi kwa mama wabonaga nafite agaciro nk'akabandi bana nyine aho ngaho utuntu tw'ubuzima zimanye ntitwaburaga nuko ndangije ndabimubwira mama ndamubwira nti rero papa w'umwana arinda kuza kutureba naje no muri anniversaire ngo si ibiki n'ibiki nyine yanga kubyumva urumva cyane ko yari yaraguhemukiye nuko arangije turategura pati nyine n'uwo murumuna wanjye nyine aramfasha araza baje nyine ari presenta nyine avuga ko ari we papa w'umwana nuko arangije arongera arigendera hasa muri iyo minsi ndi Kayonza ni ukuvuga ngo no kubona amavuta yo kwisiga byari ikibazo n'isabune yo kumesa mbese nari ndi mu buzima nawe urumva butoroshye mpaka nyine uwo murumuna wanjye ariwe ugize icyo akora kandi nawe urumva afite urugo rwe nawe n'uruhinja nanone nuko agata aho ngaho ariko nyuma yaho papa w'umwana yaje kuza kunsura nanone n'umwana turaho kwa murumuna wanjye aba we nawe yabaga kwa mushiki we i Nyanza arangije nyine arambwira ati rero ubu ngubu nagusabye imbabazi turabona cya gihe ntabwo bwari ubugome bwo kukugirira nabi ati ubwo nuko nabonaga nta kazi mfite nta kintu nzamarira umwana ndangije ndavuga ngo nzakubuza n'amahirwe yo ko famiye yagufasha ngo bavuge ngo ufite umugabo ati niyo mpamvu nabaye nk'ugiye ati none reka ibyo tubyibagirwe dutangire twiyubake bushyashya kubera ko namukundaga biriya nahise mubabarira nyine nambwira ati noneho wowe ushaka inzu hanyuma umbwire ubwo nahise nza gushaka inzu hano za Kicukiro ndamubwira njye narayishyuye kuko yarambwiye ngo ninishyure ngo ntacyo naza azayansubiza ndayishyura nyishyuye ndategereza uko umuntu azandaheba ndangije ndaceceka nyine ndamwihorera nikomereza ubuzima n'umwana wanjye n'umukozi numva nta n'ikintu noneho bimbwiye ubuzima narabumenyereye mbaho ngaho bigeze aho ya ntuza ya kontra y'abantu europeyene irarangira bisubirirayo nyine baragenda ubwo akazi kaba karahagaze mbaho ngaho nanone nongera ntangira ubuzima nanone butari bwiza wa murumuna wanjye bari utangira gufata sharije nanone akanyishyurira inzu akampahira ibintu byose hashize igihe nibwo nagiye kubona mbona araje aje
umva nyine ntiyabuze twiyexcuse nyine tutashinga ariko nyine abadamu na urabizi iyo wakunze aba wakunze nuko arangije yaharaye uwo munsi aje bukeye mu gitondo arambwira ngo reka agende ajye kuzana ibintu bye atari yazanye nyine yabisizeho ngaho ariko aranambwira ngo nashatse inzu ntoya ngo bise ngo bashyitsi baje ngo iki n'ibiki ndamubwira nta kibazo tuzashakisha indi nanone nini twitonze numva ko ari umuntu uri serious je kubaka nyine arongera aragenda agiye uko nguko yagiye nanone yagiye naho already nanone yasigenda abizi noneho mba numva noneho ndapfuye birarangiye mana yanjye we ndicanda ndamuha nza kubona nomero yo ndamuhamagara mpamagaye ndamubwira se byagenze gute ngo nyine ngo nuko nguko byagenze ndamubwira none se wari uzi ko nanone wase wanteye inda ngo se ngo nayiguteye gute ngo ndavuga se ntabwo ubizi uko batera inda ngo ntacyo ngihangane ngo Imana izagufasha ndavuga my god mana yanjye nuko ndangije mvuzima urancanze noneho ndavuga noneho ndahera hehe mbwira wa sister wanjye ndushya kuriya ngo nongeye natwise muri ubu buzima nzi n'umuntu ibyo yari yakoze mbere.